Hey guys, muraho murakaza neza ku yindi video ya Melanet Shows. Uyu munsi rero nkuko mubibona turi mu gikoni ndaza kubereka kimwe mu biryo turya tuguze mu alimentation cyangwa se mu ma restaurant kikaba cyaduhenda kandi tubasha kukikorera mu rugo. Icyo ndaza kubereka uko bagitegura ni burete. Mbere yuko dutangira nagira ngo mbashimire mbikuye ku mutima kubw'urukundo ndetse na support mwanyeretse ubwo mwakandaga subscribe ndetse mukagenda mubyohereza inshuti zanyu nanabasaba kugira ngo utarakora subscribe mbere yuko dutangira abanza kanda ku kantu k'umutuku ndetse akande n'akazogera kari ku ruhande kugira ngo uko nzajya nshyiraho video mujye muba ba mbere bakuzibona. Ntabatingiye rero reka dutangire. Mu gukora burete zacu rero dukenera amagarama 500 y'inyama ziseye viande hachée. Tukanakenera kandi imigati 4 ya pain coupé nakoresheje whole bread ariko ushobora gukoresha umugati ufite. Tukanakenera kandi sereri ziri fresh kugira ngo zihe test burete zacu. Nanone hano mfite tungurusumu ziseye naziseye nkoresheje agasekuru gasanzwe ariko umuntu ashobora gukoresha na blender. Icy'ingenzi ni ukubona iziseye. Ikindi kandi mfite amata ndakoresha quantité ihagije bitewe. Nanone mfite igitunguru kimwe kinini ndetse na tangawizi agastick kamwe. Ndetse n'igikombe cy'amazi. Aya mazi rero icyo yakoresha nyashyira mu mugati kugira ngo umutose uze kubona uko woroshya burete. Ndanakoresha amagi manini abiri. Mu birungo ndakoresha umunyu usanzwe wo ku meza. Ndetse ndakoresha ikirungo cya paprika. Ndetse n'ikindi cya coriander. Ibi ni ibirungo nkunda gukoresha cyane kuko uretse guhumuza ibiryo no kubiha test hari n'izindi advantages zifite nzabasobanurira mu yandi mavideo azaza. Mfite n'ibindi oregano ndetse na cumin. Hanyuma utuyiko ukoresha kugira ngo nze gupima ngo ndakoresha quantité ingana gutya. Hari half a teaspoon, hari a whole teaspoon, ndetse n'ikinini cyane aricyo tablespoon. Mbere yuko dutangira rero biba byiza ko umuntu akaraba mu ntoki kugira ngo aze gutegurana ibiryo isuku. Turatangira rero tushyira amazi muri ya migati yacu kugira ngo ize kubona umwanya wo kukamuka ayo mazi. Ugasigiriza neza ahantu hose ku buryo ahantu hose hajya ari amazi. Turakurikizaho rero gukata igitunguru cyacu. Mu gukata igitunguru turakata udu
duce dutoya cyane kugira ngo tuze kubona uko tubihuza n'inyama ziseye. Iyo ukase ibice binini usanga bigaragara cyane hanze. Rero ni byiza gukata uduce duto duto kugira ngo byoroshye. Nyuma yaho turakurikizaho kurapa ya gingembre, ndetse ni byiza kuyirekeraho uruhu, ruriya ruhu ni rwiza runatanga flavor kuri boulettes cyangwa se kuri buri kintu cyose ugambiriye guteka. Nyuma yo gukata tangawizi turakurikizaho gukata sereri, nanone mu tundi duce duto duto tubasha kuza guhwana na za nyama ziseye. Tumaze gutegura ibirungo byose turaza kubihuriza muri za nyama. Turahera ku magi, tugenda dushyiramo n'ibindi nk'uko muri kubibona. Tungurusumu turashyiramo cya kiyiko kinini aricyo 1 tablespoon. Iyi tungurusumu twayivanze na ya gingembre turashyiramo ikiyiko kimwe kinini. Kite 1 tablespoon cya kiyiko dukoresha iyo turi ku meza cyangwa se iyo tunywa potage. Ibirungo byose turagenda dushyiramo akayiko kamwe gatoya ka kandi ko gukoroza icyayi.
Kumunyu rero turaza gushyiramo utuyiko tubiri tw'umunyu. Hanyuma tuze gushyiramo za sereri zacu na cya gitunguru twakaze. Nyuma turafata ya migati tugende tuyikamuramo amazi tuyikatamo uduce dutoya dukoresheje intoki kugira ngo dushyire muri izi nyama. Nanga nk'uko mbiberetse ugenda ukamura ukatisha intoki gahoro gahoro kugira ngo ushyire mu nyama. Nyuma yaho turaza kongeramo amata, ugenda ushyiramo amata ugereranyije n'uburyo inyama zimeze ndetse na kantite yazo. Ubundi ukavanga, ni byiza kuvanga ukoresheje intoki kuko bituma buri kirungo kigenda kigera muri izo nyama ndetse n'uko uvangisha intoki niko imigati igenda itatana kurushaho ikaza guhura neza na za nyama. Tugeze mu mwanya rero kugira ngo tutangire dukore utubure twa burete. Ni byiza ko mbere y'uko dukora utosa intoki zawe bituma inyama zidasigara zifashe mu ntoki. Ugenda ubikora gutyo nk'uko uri ukagenda ubikora nk'uko uri kubona muri video. Nyuma yaho iyo umaze gukora ibi urareka zikamara byibura iminota 30 niba uri uwihuta, yaba atari ibintu byihuta ukamara byibura amasaha 3 muri konjerateri kugira ngo bifate forume kandi bikomere kurushaho. Nyuma ufata ipanu ugashyiramo amavuta ageze ku gice cy'ipanu. Kareka amavuta agashyuha, mu gihe amaze gushyuha ukabona gutangira ushyiramo rimwe kuri rimwe uyaha espace ugenda uyahamo umwanya kugira ngo ataza gufatana mu gihe ari gushya. Mu ipanu ugashyiramo hagati ya 5 na 6 bitewe n'uburyo ipanu yawe ingana, yaba ari ipanu ntoya ushobora gushyiramo nk'3. Uko nguko agenda arushaho ugenda uhindura iminota hagati y'3 n'4 kuri buri ruhande kugeza zibaye gutya zigahindura ibara.
ukarindira hose zikaringanira zigenda zifata ibara zamara gushya ukagenda uzarura. Magarama magana atanu y'inyama ashobora gukora hagati ya 15 na 20 bigenda bitewe n'uburyo wahaye forme iyo burete. Yakora hagati ya burete ya 15 na 20. Nyuma rero burete zacu zimaze gushya gukuze kuko zimeze. Mwakoze kubana nanjye ndetse bibutsa gukora subscribe, kulikinga niba mwakunze iyi resete ndetse mukandika muri comment icyo mushaka kubona kuri Melanie.